Ya, reka dutangire rero, dutangire mu mujyi ukomeye, abantu bose basa n'abicari bacankaranya. Ariko we, ibyo ni biki? Sinzi ikintu babonye. Bose barareba, barareba, bose barumva byararara ubupfukamunwa nguko urumuri. Kumbe inyamaswa cyane cyane. Yarararara. Uko sha ndatambuka. Iyi ni imwe mu nyamaswa witwa dinosaur, urutsembe nguko. Abantu bose barikanga. Uwariko aravugira imbere y'abantu arajura amaso yo. Nkorye. You okay? Umeze neza? You need a minute? Uracyakeneye minute? Oya, no, okay, sawa sawa. Aha mwumve mwe Listen up, mwitonze. people. Mwumve I mwabantu know a mwe. thing or two about extinction. Ndazi kimwe cyangwa bibiri bijyanye no kurimbuka. Reka ndababwire. This would be obvious. Mu by'ukuri Going ibyo bintu ni extinct ukuri. is a bad thing. Kurimbuka ni Driving bibi. yourselves extinct? Mukitwara mu kurimbuka mu myaka miliyoni 70, ubwo nibwo bugoryi nigeze At least numva. we had an asteroid. Kibuze dufite akabumbe kazunguruka izuba, si urwitwazo rwanyu ni uruhe? Hariho ibyorezo byinshi biturindiriye, ariko leta zikomeza zifata amafaranga menshi zishyira mu bintu bidafite umumaro. Tekereza gufata ibifaranga byinshi bakabishyira mu bintu bidafite akamaro. Tekereza ibindi bintu si byo mwakoresha amafaranga. Hirya no hino ku isi abantu bafite ubukene budasanzwe. Si ibyo kubafasha ntabwo byafata agaciro kenshi kurusha gukoresha ibintu bidafite umumaro? Reka mvugishe ukuri, mufite amahirwe akomeye yo kubaka ubukungu bwanyu nimurwanya icyorezo. Aya ni amahirwe y'inyokomuntu akomeye. Nimwumve inama yanjye mbagira: ntimuhitemo kurimbuka, mutabare ibintu byanyu mutaracererwa. Nicyo gihe cyo guhagarika gushyiraho impamvu kugira ngo mushyireho impinduka. Murakoze. Arababwiye, inyamaswa ikomeye arababwiye, bayitwa inyamaswa ikomeye tu. Ya, si mu byemeye iby'inyamaswa ngaho rero.